inkoko 500 za broilers izi z'inyama zishobora kuba zakwinjiriza amafaranga agera ku madolari 400 buri kwezi mu gihe wabikora neza ufite amasoko. Uyu munsi kurebera hamwe uburyo izi nkoko z'inyama zishobora kuba zakungura neza cyane. Hari ibintu by'ingenzi uba ukwiriye gushyira mu bikorwa kugira ngo izi nkoko z'inyama ziguteze imbere. Reka tubirebere hamwe. Nabaye ikaze njye nitwa Mr Sam. Niba utarakora subscribe hano kuri Mukire TV, uyu mwanya kuba wakora subscribe ugakanda like ukaduha igitekerezo cyawe muri comment. Hanyuma ku bantu bakeneye inkoko z'umunsi umwe za Isa Brown cyangwa se imashini zituraga amagi bakoresha WhatsApp ya 0788933168. Inkoko z'inyama za broilers. Izi ni inkoko zunguka cyane. Hari ibintu by'ingenzi bakwiriye gushyira mu bikorwa kugira ngo zibashe kuba zakubyarira umusaruro. Igihe cyo kubona umusaruro ni igihe gito cyane. Izi ni inkoko ku bantu batazi gutegereza cyangwa se bashaka amafaranga yihuse cyane bashobora guheraho mu buryo bwo kubona inyungu mu gihe gito. Yes, ku bantu bashaka inyungu z'igihe kirekire, inyungu ziza gake inkoko z'amagi ni nziza cyane za Isa Brown. Tuba tuzifite ukeneye iz'umunsi umwe ugakora demarage ukaziyororera kuko zitera amagi menshi kandi zigatera mu gihe gito. Wakoresha iyo nimero ya WhatsApp nababwiye. Hanyuma niba ushaka gutangira rero izi z'inyama, ahangaho uba wishakira amafaranga yihuse. Hari ibintu by'ingenzi ukwiriye gushyira mu bikorwa kugira ngo ubone ayo mafaranga y'izi za broilers mu buryo bwihuse cyane. Icya mbere yuko uzigura izi za broilers ugomba kubanza gushaka amasoko y'ahantu uzazigemura cyangwa se ahantu uzazicuruza kuko zizera mu gihe gito. Yes, izizera mu gihe gito cyane, hagati y'ibyumweru bitanu cyangwa 6. Hari abazisarura mu gihe cy'ibyumweru 4, hari abazisarura mu gihe cy'ibyumweru 5 cyangwa se 6 iyo zakabije. Rero niba ugiye korora izi nkoko urumva ko zera mu gihe gito, ugomba gushaka amasoko mbere yuko uzitangira. Amasoko uzayashakira ushobora kuba ari amahoteli akomeye, restaurant, amasoko yo hanze y'igihugu hari ahantu uzazigemura kuko nyine izi nkoko ntabwo wavuga ngo uzakoresha isoko ryo mu Rwanda gusa. Uramutse ubonye n'isoko hanze y'u Rwanda ahantu ho kuzisuplyinga nabyo nyine byagufasha cyane. Rero iyo umaze kubona isoko biba byoroshye cyane. Ikiba gisigaye ni ugufata inkoko z'umunsi umwe hanyuma ukaziha ibiryo mu kigero gikwiriye, hanyuma buri nyuma y'iminsi 40, 45, 60 gutyo cyangwa se 50 bitewe n'igihe uzisaruriye ugahita ubona amafaranga. Ahangaha ubona amafaranga y'inyungu mu gihe gito. Yes, aza mu gihe gito kabisa ku muntu ushaka amafaranga yihuse. Ku borozi bakiri bato ushobora kubona isoko ahantu ugahita ufata umubare uhwanye n'isoko ufite, hanyuma ukazorora neza ukaziha amagarama y'ibiryo akwiriye nk'uko nabibasobanuriye mu buryo izi nkoko zitabwaho. Mu cyumweru cya mbere hari amagarama ziba zigomba kurya, mu cyumweru cya kabiri, cya gatatu, cya kane. Ibyo video ibisobanura nayikozeho neza cyane. Hanyuma ku muntu rero ushaka kuzorora ashaka amafaranga menshi cyane mu gihe ufite isoko, hari abantu bazisarura nyuma y'ibyumweru 4. Ahangaha ishobora kuba yaguha inkoko imwe ishobora kuba yagura hafi ku $600,000. Yes, ahangaha ni $1,900 amafaranga y'u Rwanda. Ariko iyo uzoreye ibyumweru 5 ushobora kugera ku madolari 2,273. Ahangaha ndi kurebera ku buryo zigurika nyine ku isoko mpuzamahanga. Iyi ni amafaranga zigurwaho ku isoko mpuzamahanga nyine ku giciro fatizo rusange ku isi hose. Yes, ahangaha bimaze ibyumweru 5 ushobora kuba yagura aya madolari hagati y'amadolari 2,275 ubwo ni $2,500 gutyo. Yes, amafaranga y'u Rwanda imaze ibyumweru 5. Ahangaha iyo ukoze imibare ugasanga izi nkoko ibiryo ntabwo bihenze. Iyo ibiryo bidahenze ushobora kuzigurisha ku byumweru 5 kuko nibwo bihita bikungura cyane kurusha kuzigurisha ku byumweru 4 aho ushobora kuba wabona $1,689. Yes, ahangaha nyine biba biterwa n'uburyo ibiryo bimeze. Iyo isoko warihisemo neza rero izi nkoko 500 nk'uko natangiye mbibabwira, ahangaha ni ku mibare iri rusange nyine ku rwego mpuzamahanga zishobora kuba zakwinjiza amadolari agera kuri 400. Yes, impamvu ndi kubara amadolari nuko nyine nabaze iyi video neteguye ngendeye ku mibare rusange mpuzamahanga, amadolari agera kuri 400.
urumva ko ni ibintu bishobora kuba byakungura ku bantu bashaka amafaranga yihuse cyane. Ikintu zitaho cya mbere ugomba kwita kuri feeders za drinkers, ibintu ziha, kuko izi nkoko nyine ziba zirakora mu gihe gito. Ikindi urukingo, imiti ibyo ni ibintu byo kwitabwaho kuko zikura vuba mu gihe zidahuye n'ibindi bibazo. Isaso rigomba kuba rihari, amatara ukazicanira, ukazirinda stress mu gihe gito cyane. Izi nkoko zikura vuba uzireba kabisa, mu gihe gito inyungu yawe iba itangiye kugaruka. Ukirinda abashyitsi rero batari ngombwa. Izi nkoko zizirana n'abantu b'abashyitsi benshi cyane, kuko abashyitsi nyine ngo abantu basura ubworozi bwawe benshi, buri muntu aza yinjira, hari ukuntu nyine bashobora kuba hari indwara bashobora gusigamo, bishobora kuba byaguteza ikibazo. Izi ni inkoko ziba ziri kuri risike yo hejuru cyane, mu gihe utakoze amasuku zishobora kuba zaguhombya cyane. Ugomba kubyitaho rero, ibijyanye n'urukingo, ibiryo byiza n'amazi meza, amasuku ahagije, amafaranga agahita aza mu gihe gito cyane. Yes, mu busesenguzi rero ku rwego mpuzamahanga zishobora kuba zakwinjiriza aya madolari kabisa hagati ya 300 na 400 bitewe n'uko isoko rihagaze. Ikindi ugomba ntugiye kuzorora, ugomba kumenya ibiciro by'ibiryo. Iyo ibiciro by'ibiryo bidahenze, icyo gihe aba ari amahirwe ku borozi, kuko akanyungu gahita kiyongera, kuko akenshi impamvu nyine zishobora kutakungura cyane nk'uko wabitekerezaga, amafaranga menshi ashobora kugendera mu biryo uri kuzigaburira. Rero mu gihe ibiryo bihagaze neza, kuko ku masoko nyine bigenda bihinduka, ushobora kugura ibiryo byinshi hanyuma wowe wita uzorora. Amasoko uba warayabonye nk'uko twatangiye mbibabwira, ugomba kuba ufite amasoko, kuko ikintu gishobora kuba cyatuma ziguhombera ni igihe wazorora udafite amasoko y'ahantu uzazigurisha. Ni ibintu bishobora kuba byagutera igihombo, ukazitangira ku mafaranga make, kuko nyuma y'aho ngaho, nyuma y'ibyumweru 4 cyangwa 5 zikomeza kurya cyane kandi ibiro bitari kwiyongera. Aho ngaho rero zitazigukira mu gihombo, bityo ukaba ushobora kuzitangira ku mafaranga make. Niyo mpamvu ikintu kijyanye n'isoko kuri izi nkoko z'inyama ugomba kucyitaho mbere y'uko uzizana, kuko zikura vuba cyane mu gihe gito. Yes, ku rwego mpuzamahanga rero hagati y'amadolari 300 na 400, inkoko 500. Nkuko nateguye iki kiganiro ndeba ku masoko cyangwa se ku bigo byandika ku bworozi, ubucuruzi bwazo bwose kabisa, muri iyi range mu gifite amasoko ahagaze neza, ushobora kuba wabonamo iyi nyungu buri nyuma y'iminsi 45 40 bitewe n'igihe wazisaruriye. Urumva ko iyi ni sure deal nziza cyane ku bantu bakeneye inkoko za broiler z'inyama. Izi nkoko rero nazo tuba tuzifite. Ukeneye inkoko z'umunsi umwe za broiler, by'umwihariko twitubwira iza broiler Cob 500, watwandikira kuri ya nimero ya WhatsApp mparababwira ya 0788831168 tukakubwizaho izi nkoko za broiler z'inyama, niba ufite amasoko y'ahantu uzazisapurayinga nizimara kwera, hanyuma nawe ukazorora ugahita ugaruza ayawe mu gihe gito cyane. Ahangaha ni ku bantu bashaka amafaranga agaruka mu gihe gito, kuba bakorora izi z'inyama bafite amasoko, ni ibintu bihita bikora neza cyane. Iyi ni sure deal. Ndabashimira urugero rwo Mr. Sam, niba utarakora subscribe no kuri TV, kandi subscribe kandi like, duhe igitekerezo cyawe muri comment.